Mu bikorwa bitandukanye byagenewe kuzamura abaturage ni kenshi usanga bikorwa kuvatanye n'ingabo z'igihugu binyuze mu mutwe w'inkeragutabara. Ibi bikorwa byabyiganjemo iby'iterambere ahanini byiganjemo inyubako cyokora n'ubwo bimeze bityo ingabo z'igihugu ngo sibarwemeza mirimo. Aha ni mu gushyikiriza akarere ka Nyanza ibikorwa byiganjemo umudugudu w'abatishoboye urimo n'ibikorwa remezo bitandukanye. Umuyobozi w'inkeragutabara mu ntara y'Amajyepfo Brigade ya General Firme Bayingana aravuga ko ibi babikora kugira ngo bakemure ikibazo cyakunze kugaragara aho abitwa barwimezamirimo bakoreshaga abaturage bagasiga batabishyuye. Yewe n'ibikorwa bubakaga ahanini ugasanga babisize bitarangiye maze hagakurikiraho imanza. Ntabwo ingabo z'igihugu ari barwimezamirimo. Ntabwo zikorera inyungu. Ibi bikorwa zibikora mu rwego rwo kuzuza za nshingano ziza ziyongera kuzo kurinda ubusugire bw'igihugu n'umutekano w'abanyarwanda n'ibyabo. Icya kabiri bikongera bikadutandukanya n'abitwaga ba rwiyemezamirimo mwari mumenyereye kuko ngira ngo hirya no hino murabizi ba rwiyemezamirimo bajyaga bakubaka nk'iyi santere do sante bakazayisiga ituzuye ariko ntibigarukiraho hakabaho n'ikintu cyo kuvuga ngo abaturage bakoreshejwe ntibishyurwe bakabahera mu imyenda. Aha rero niho mvugira ngo bidutandukanya na ba bandi twajyaga twita ba rwiyemezamirimo kuko akenshi abo babaga bakoze uretse no kutuzuza inshingano zabo ngo igikorwa bakirangize bagitange ariko habagaho no kwambura abaturage ugasanga ni imanza zihoraho. Imbere y'abaturage kandi biganjemo abubatse ibi bikorwa remezo, uyu muyobozi w'inkeragutabara mu ntara y'Amajyepfo arababaza niba hari umuturage waba atarahembwe muri ibi bikorwa byari mu maboko yazo ngo ahite ahembwa. Avuga ko ingabo z'igihugu zizi agaciro k'umuturage ngo ntibigomba kubaho ko umuturage akora yarangiza ntahembwe. Aha ngaha biraza kuntera ikintu cyo kubaza ngo ibi bikorwa byose byubatswe n'abaturage. Niba hari umuturage waba muri uyu munsi wo guhanda ingoga cyangwa wo gushyikiriza akarere ibikorwa, niba hari umuturage waba warakoze kuri izi site akaba atarahembwe, byaba ari ikibazo. Ariko abaye hari yabivuga kuko twakurikirana n'abagahembwa. Ingabo z'igihugu rero ziza akamaro k'umuturage, zaharaniye kuva kera kurenganura umuturage. Ntidushobora kwemera nanone ko ari umuturage ukora ntahembwe. Ni hacyo usanga ba rwiyemezamirimo bapatana kubaka ibikorwa remezo bakabirangiriza ku gihe bataruhanyije n'ababahaye isoko cyangwa ngo basiragize abaturage. Rimwe na rimwe usanga abaturage bakoze bakamara igihe kinini badahembwe, bakazahembwa ari uko bimaze gusakuza mu bitangazamakuru n'inzego z'ubuyobozi zikabona kubimenya. Dore ko ugaragaje ikibazo cye yakira umukozi akesha ahita yirukanwa, ubundi hakabaho n'ubwo bambuwe burundu, wabaza uwo bakoresheje akakubwira ko nawe atahembwe, hakabaho kwitana ba mwana n'inzego zamuhaye akazi ndetse rimwe na rimwe agasiga atarangije ibyo yubakaga. Niba iki gikorwa inkeragutabara zikinjiyemo ku nyungu yo kurenganura umuturage byatanga icyizere ko iki kibazo kimaze igihe cyaraburiwe umuti, gishobora kuba kiri kugana ku iherezo. Fulgence Akizwera, Royal TV.